None ijoro rirakeye, ubu uyu munsi burirara. Inzara iranyishe ariko sinakirenganya, mba naburaye n'ejo naraburaye n'ejo bundi naraburaye, akabasabiriza natwe twaraguwe. Si uyu munsi burira, ariko bushobora no kwira n'ubundi, dore ko tugihumeka ibintu byose biba bigishoboka. Rurema bintu kuba kidufashe, ashobora no kudufatikanya n'iby'idoniya dukeneye. Nkomeze ntegereze nizi wenda ubwo mfitemo 30. Imana ishobora gukorera mu bakozi bayo b'abantu bakampa ayandi 170 bikaba 200. Imana yabinkoreye umunsi. Ariko se Mana, wamba bari ugakorera mu bantu bawe ko ushoboye ibintu byose, bakampa 170 mwuzuza 200, senkani nkazigura amavuta, izindi inyanya, izindi nkazigura ubunyobwa. Ubugari bwo najya kubukura ahandi bafite icyuma gisya babomera ubuntu, umunyu nawo nkawusaba. Ukuntu utaba unkoreye umunsi, ukuntu atajya nkusaba ibirenze, koko wamba bari uyu munsi wenda ukawundenza nkazapfa ejo nishwe n'inzara, kuko ubizi ko maze igihe naryo. Hako mumenya amajwi atari aya nyayo. Iyahura iwanyu bariya. Basaba ngo Imana imuhaye 200 ngo yabimukoreye umunsi. Ndakwinginze pe, umve gutakamba kwanjye, ndabizi yuko ubuze ibibazo byacu utaranabivuga. Ariko uyu musabiriza azi imibare, nta mpamvu avuga ngo amafaranga 200 yamuviramo icyo kurya. Igihe njyewe Kibiri ninywera United Gin y'icyane n'udufege twa 600, Kibiri kikaba kinenyonze mu gitondo. Umunsi wose nkurenze, ariko numvaga baririmba ngo nta muntu wishwe n'inzara, none ngiye kwicwa nayo pe. Mbana nk'ubu wakumvisha gutakamba kwanjye koko, ko bavuga ngo Imana ifasha uwifashije, nkaba naririmbiye abantu ngo bampe igiceri bikanga, nkababyinira bikanga, ko nta kindi nshoboye. Imana ndakwinginze, wamba bari ukumva gutabarwa kanjye koko kamfasha. Jamani, ndazi neza yuko uyu munsi nabona ifunguro ribuze gucyura umugaragu wawe, ndetse nimba aribyo ushaka. Cyakoze nyine numva bavuga ngo nyuma y'ibindi byose ibibazo byanze hari ikindi umuntu akora bigashoboka. Azi neza ko ari ugusenga. Nsenga hari n'ibyo nsigaje ndebe ko hari icyo wankorera Nyagasani. Mana yanjye, Mana ya Eliya na Yoramu na Yakobo na Yotani na Yozefina na Yoramu, ndakwinginze ngo umanuriramo umuntu uri buze kumpa 170 ngwiza 200, ifunguro ry'umunsi rikaba ryabonetse. Uhoraho we. Ariko uyu muntu usibye kuba ari n'umusabirizi wanza ari n'umusazi. Ubu najyana n'akantu mu karazara kandebe ko nta mari mfite, nyimutigitire nyimukomene igendere. Nsigaranye veni wani siko nitabaye wani. Uyu musabirizi ntabwo namukaragura veni gusa, kuko nubwo arimo arasabiriza ntabwo arimo arasabiriza amaturo. Afite 30 gusa, kandi numvaga avuga ko akeneye 200 gusa. Afite 30 kandi nanjye hano ufitemo veni. Reka nyatware ngumere veni bibe senkane njye kwigurira ifege, dore ko muri avuga ko akeneye 200. Ifege. Ntago ari byo, ariko ndimo ndarota. Kurota se kumva ntabikiri ndi kumva. Se Mana ndagusabye none ahubwo uramana, cyangwa Imana ntago ikibaho, wasanga hari ipfire tukaba turimo turayisenga harapfuye kera. Ntabwo bishoboka bino bintu. Jye nahereye n'akamba. Birashoboka ko watakamba bigeze ahangaha, ugapfuna ugapfupfunuza ugaca ibiti n'amabuye, ugasuzura ugaca ibiti n'amabuye, uciragura Imana ntigire ikintu na kimwe iguha, kuko n'utwara ufite ahubwo tukagenda. Ngibi ntabwo bishoboka. Wenda kumpa amafaranga ntibishobotse, hasi uzama ubwami bwo mu ijuru nimba bwo bushoboka.